Mercy upon us. Salama muga. Bite? Uri mu duki? Uje mu biki? Nari ngemuye mpura n'ibyago. Wari ugemuye se hano ni kuri gereza? Oya. Eh. Umugore wanjye ari hano yabyaye. Ese uragemura? Yamenetse na God have hari mercy icyana upon us. cyandeze jido ndayimenagura do. Ugakomeza ukazana ibasi imeze uku? Ndazako nakamenetse. Dore teremusi. Nari nje gufata ku mwana. None kuzanye igikoma na nta kintu kibereyemo. Ese koko umugore najya kumubwira ngo igikoma ntakimenye, ibase nayibaragaje. Mana yanjye, siniba ndanamubona si binjiriraga he, basohokeraga kimwe. Uko biri kose ni hano tu. Urumva se mbe muganga, mbe muga, mbe muga. God have mercy upon us. Ubona ariko umugore wanjye. Salama muga. Bite? Uri mu duki? Uje mu biki? Nari ngemuye mpura n'ibyago. Wari ugemuye se hano ni kuri gereza? Oya. Eh. Umugore wanjye ari hano yabyaye. Ese Ese uragemura? yamenetse na hari icyana cyandeze jido ndayimenagura do. Ugakomeza ukazana ibasi imeze uku? Ndagakoma kamenetse. Dore teremusi. Nari nje gufata ku mwana. None kuzanye igikoma na nta kintu kibereyemo. Cyamenetse nese kureba ku mwana ntibyemewe? Nuko noneho ariko utuye? Ntabwo nzi se. Utuye he? Ntabaho mbonye umuntu utanzi ni ukuri. Nyine utuye? Njyewe Eh. ntuye hano hirya mu kagari ka Komeza Amabuno. Mudamu wawe se ni wawe uri umubyibushye? Umubyibushye ufite inyuma hanini. None se kugira inyuma, ibi ni ibintu twamuhereza, ibi ni ibintu twamuhereza. Nawe usibye no byo kubaho. Ngo nawe bihekeye. Oya, byo kubaho. Ndetse umara harabamo agakoma, iyi base niyarogeramo ko twari dutumye kubaka. Nari ndi kugira n'igikoma. ngo mbasi mbone ku mwana ndangiza ngende menye ngo yabyaye igitsina gore ni igitsina gabo. God have mercy. Ibi biracyabaho, abagabo binjije gutyo, ariko abaganga twaragowe. Ubwo ibi mba muretse ngo najyanire umudamu we, ajyanire umudamu we ibi bintu bimeze gutyo, teremusi ndagikoma, ibase yaramenaguritse, kandi uwo mudamu mbega bujiji bukire ko nzi ko injiji muri iki gihugu zarangiye, irangije niya ntari amapantaro ameze kuriya na biriya bigofero besire gicucu mushenzi kanere ku mugore we, mumubwire ibyo mugabo wamuzaniye.